kangu hikaze mukunzi wa Jet Ketet YTV mubwira ngo komeza ugire ibihe byiza wabuhereye hose mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Turagarutse rero na Live Technical Analysis tugira ngo turebere hamwe uko amasoko ahagaze ndetse na twanareje ubushize uko byaje kugenda. Nkubwira ko rero ari bwo bwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, ushobora gukanda subscribe kugira ngo ujye ubona inyigisho kujyanye na forex trading cyangwa se future trading. Reka rero dutangire Live Technical Analysis yacu, ariko nkubwira ko video irakurikira ingiyi iraba iri gufasha burumwe kumenya uko yafungura account ku mubroka runaka ndetse agatangira gukora trading muri forex. Wowe rero utazi ukunda future trading ariko ukaba utaramenya wenda uko ba tradinga, na ubwo tuzagukorera video uzisangamo, ariko irakurikira iyi Live Technical Analysis iraba yigisha uburyo ushobora gufungura account muri forex trading ugatangira utradinga. Ushobora kwifashisha amakuru tugenda tukugeza hano muri Live Technical Analysis tukugezaho buri munsi, cyangwa se ugakoresha izindi strategy gusa twe dukoresha smart money concept. Reka rero dutangire tudatinze turebere hamwe icyo twategereza muri iki cyumweru. Tagira ngo duhere kuri BTC USDT, no kuvuga ngo niduhera kuri BTC USDT niba ukora crypto cyangwa se future trading urisangamo. Nawe rero ukora uyitradingira muri MetaTrader 4 cyangwa MetaTrader 5, ubwo nawe uraza kumenya ko ari BTC USDT. Ya reka rero turebe uko bimeze, duherukana kanje muri lower time frame hari icyo dutegereje muri Bitcoin. Twari dutegereje ko Bitcoin izamuka ikamena iyi high ikabikoze change of character muri lower time frame, ariko ntabwo yigeze izamuka ngo iharenge. Niwitegereza neza uraza gusanga yari imanukiye, no kuvuga ngo iyi order twari twashyize hano ni mu gihe yari kuba yamaze gukora change of character hejuru. Ariko turamutse tugiye muri lower time, muri higher time frame, muri time frame y'amasaha 4 tukitegereza neza turasanga ritararenga, kuko iyi Bitcoin ntabwo irakora change of character akantu reka ngasibe, ahubwo yakoze ikitwa iki, yakoze liquidity sweep. Yakoze liquidity sweep, aha ubwo rero imaze gukora liquidity sweep hano ushobora kwashakira entry, ushobora kwashakira entry kuko ntabwo yigeze itanga ikimenyetso cyo gukora iki, cyo gukora reverse. Ntabwo yigeze itanga ikimenyetso cyo gukora reverse. Ahangaha rero ukaba ushobora kwashakira entry ukaba wazamukana n'iyi Bitcoin. Gushaka entry rero ndizera ko nta muntu ukurikira Jet Ketet YTV utabizi, kuko ni ibintu tuvuga buri munsi, ni ibintu tuvuga buri gihe kugira ngo turaza no kubibona. Ibi rero nibyo biri muri Bitcoin. Ahangaha ushobora kuba washakira entry bitewe n'uburyo wowe ushaka entry, washakira buy opportunity. Reka turebe kuri GBP, reka turebe GBP USD. GBP USD duheruka irimo irazamuka, duheruka irimo irazamuka imaze no kuduhereza, imaze no kuduhereza pips zigera ku 179, ariko duteganya ko kakantu duherutse kugashyiraho rigeze hano, duteganya ko rishobora kuzamuka rikagaruka muri zone rikongera rikazamuka, ariko nk'uko ubibona
nanone rya byasuwipinze hano hasi byongeye kuzamuka bundi bushya ariko nkuko nababwiye zone yacu supply cyangwa demand zone yacu tuyikoresha icuri imwe ntabwo rero cyaba ari igitekerezo cyiza kongera kuzamukana nayo kereka gusa nizamuka igakora break of structure hejuru nkuko twe twabivuze gutya ikongera ikagaruka muri zone runaka ikongera ikazamuka cyangwa se ikava hano rikamanuka rigakora change of character tugashaka surprise zone mu bya hano hejuru tukaza kumanukana naryo ibingibi nibyo twategereza muri GBP USD biri safe naho kugeza ubu ngubu ntabwo cyaba ari igitekerezo cyiza kuzamukana nayo kereka ukoresheje wenda indi strategy nka liquidity sweep trading strategy ushobora kuyifashisha utradinga iyi market ariko kuri wowe ukoresha smart money concept ndumva atari igitekerezo cyiza reka rero dukomereze kuri yellow USD turebe ngo yellow USD yo byifashe bite nayo duherukana turimo turayibayinga yarukana turimo kuyibayinga ndetse yari yamaze kuduhereza pips zigera ku 102 ariko yaje kumanuka irenga demand zone yacu twifashishije rero yale kitango twifashisha tureba haya high na haya low turamutse kuyifashisha turamutse tuyifashishije turasanga ritararenga ntabwo hano ryakoze change of character ahubwo hano dufite indi demand zone dushobora gushakiraho opportunity kuri ruhande rwo hepfo kuko iyi ni haya high iyi ni haya low rero ntabwo market irarenga haya low ngo tuvuge ngo byakoze iki byakoze change of character nokuvuga ngo hano igishoboka nuko riraba ryaje rigakora muri zone tugashaka buy opportunity iki nicyo twategereza hano muri yellow USD iyi yellow USD rero ndumva ari ibi ngibi twayitegerezamo reka turebere rero yellow Swiss yellow Swiss duherukana tuyitegereje hari liquidities iri gukuramo yerukana yakuyemo liquidity oya ntabwo yari yakuyemo liquidity ubwo yari igeze hano rwoga tuti iragaruka ikore muri liquidity ikore muri supply zone yacu tumanukane nayo ariko nanone twifashisha rectangle yacu twifashisha tumenya lower high na lower low turasanga dufite lower high hano hejuru tunafite lower low hano hasi no kuvuga ngo setup yacu abwira apfa setup yacu ntabwo irapfa ahubwo habaye hiki no kuvuga ngo iyi ni imwe iyi ni zone imwe kubagiye muri lower time frame gushaka confirmation nta confirmation mwigeze mubonamo iyo nta confirmation rero ntabwo dutradinga ahubwo kuri uruhande rwa hano hejuru twafite indi supply zone imwe twita extreme zone nokuvuga ngo ni zone simusiga zone ya nyuma zone ibifite high probabilities nokuvuga ngo iyi ngiyi ntabwo byakunze ugerageze gusura lower time frame uraza gusanga nta confirmation yigeze ibonekamo hano rero ikiriho niki nuko riraza gukora muri iyi zone tukamanukana nayo twihuta cyane ndetse kubera ko turi muri downtrend rizaza rikore break of structure gusa nanone ntabwo
wemerewe gutredinga direct cyerekana imbere byo wahisemo gutredinga mu buryo buri aggressive nanone hano tugerageza gushaka confirmation kugira ngo tuze kuba turi safe ibi nibyo rero twategereza hano muri muri yellow swiss muri yellow swiss ubwo rero ni byiza ku muntu yaba asfite strategies zirenze imwe kuko nko ku muntu ukoresha strategy ya Falcon ahangaha yabashije kubona entry nanone yabashije kubona entry hano yabashije kubona entry nziza ubu ngubu rero akaba nezerewe arimo arazamukana na market gusa kuri twe dukoresha smart money concept turacyategereje ariko nanone ntabwo strategy yacu yatuma iyawe uyihorera n'ubu hari strategy ukoresha byaba byiza ugiye uvanga na smart money concept ariko hano kuri live technical analysis tugenda tubagezaho buri munsi tukoresha smart money concept gusa uretse ko tugenda ducishamo tukavangamo n'izindi strategy zigiye zitandukanye ariko strategy yacu ni smart money concept ndetse n'abaduhamagara batubwira ko bashaka kwiga nabo tubigisha iyi strategy ya smart money concept gusa nta yindi strategy twigisha reka dusoreze live technical analysis yacu kuri yellow swiss reka dukomereze kuri yellow swiss tureba ngo muri yellow swiss ibyo byifashe bite oh sorry niyo twa turimo ahubwo ni audi swiss audi chf aha audi chf duherukana irimo iri muri consolidation itazamuka cyangwa inamanuke yamaze gukora break structure tuvuga tuti iraza gukora muri kugiti iherereye hano gusa yaje kumanuka iyi ngiyi rero ntabwo nayita break structure niba twariganye market structure ukaba warabifashe mu mutwe iyi ntabwo ari break of structure kubera ko nta inducement yigeze iba taken out a inducement yari yigeze iba taken out aho ariko hano byaje gukora take out hano ryakoze take out no kuvuga ngo zone zacu ziracyari valid turakomeza dutegereze dufite rero zone iyi ngiyi ntabwo tukiyibara kuko nitwifashisha ya rectangle yacu tugaturuka ha break structure duretse kuyibona tugashyira muri aka ka box structure yose dufite turasanga riramutse rirenze hano hejuru aha byaba rikoze change of character no kuvuga ngo n'ubundi ryajya kugera muri iriya zone hari hejuru ryamaze guhindura icyerekezo ubwo rero ntabwo iriya zone yo hejuru tukiha amahirwe ahubwo icyo turategereza ni iki ni uko twategereza rikaza gukoramo hariya ikaza kumanuka cyane ko na hano hejuru tuhafite liquidity tuhafite liquidity zihicaye no mu bwoko bwa equities tuhafite liquidity izi liquidity rero nazo zigomba kubanza kuvanwamo tukabona gukora iki tukabona gukora trading yacu kuri bya bindi rero mpora mbabwira ni kuvanga strategy nyinshi birafasha niba wibuka strategy nabigishije ya accumulation manipulation na distribution nkuko bigaragara hano dufite accumulation phase twagize accumulation phase ndahindura kara kugira ngo bigaragare neza tumaze kugira accumulation phase tuza kubona manipulation hano nanone ndahindura kara tumaze kubona manipulation duhita twinjira muri distribution nawe reka mpindure kara
Accumulation, manipulation na distribution. Ni ukuvuga ngo take profit nta handi umuntu ayifatira hejuru kuri liquidity. Urugero niba winjiriye hano ujya hano hasi kuko niho interiri turamutse tugiye muri lower time frame, ugomba gufatira take profit hano hejuru aho liquidity zo hejuru zicaye, stop loss ikajya munsi ya distribution. Ni ukuvuga ngo hano harimo pips zigera kuri 76 ni risk turi ward ratio ya 3 n'ibice 8, urumva ntabwo byoroshye ariko ku kijyanye na smart money concept we are still waiting. Turacyategereje ko market igeramo hariya muri zone tukabona kumanukana nayo. Kubibajije iyi zone yariyo icyo nashingiyeho, niba wibuka neza iyi market twe twayandajije muri time frame y'amasaha 2. Aha urabona ngiye muri time frame y'amasaha 2 bihise bisobanuka. Ndizera ko hari benshi bari bagize icyo kibazo. Nuko nguko rero biba bimeze, nkwibutsa ko iyi ari Jet Ticket TY TV, nge nkaba ndi Jet. Yari live technical analysis y'ibyo twategereza muri iki cyumweru. Ushaka rero kutuvugisha nimero ni 0783333 71. Nanone nkwibutsa ko aribwo bwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, ushobora gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana. Nanakubwira ngo ushobora gukora share ku nshuti zawe nazo zikabasha kuba zadukurikira, kuko ibi ni ibintu dukora bigamije kubyara amafaranga, ntabwo ari ibintu byo kugutwara umwanya n'amahinite yawe. Reka dusoreze ahangaha, ndabakunda cyane.